Hugu ruhare rwabo rwakataraboneka ku isi nzima mu kwitabira icyo gikorwa cy'amatora yitabiriwe n'impande zombi. Twirengagije abifashe bivuta ayo mahirwe mu buzima bwaha ku isi muri demokarasi. Muri bracket mudukubo dialogue and consensus bivuga tukaganira ku bintu ku bwumvikane tukabyumva kimwe mu mujyumwe. Binyuze mu biganiro n'ubwumvikane bizana amahoro bikabyara amahoro ariyo GDP hano mu buko. Tuzakora urwo rugendo n'amaguru kugira ngo ubutumwa bwacu bugere kuri bose tariki 8 z'ukwa mbere 2015 nibwo twagombaga gukora urwo rugendo tuvuye Kanombe Nyarugunga tukanyura Remera tukagenda mpaka ku Muhima n'Inyarugenge tugakata tugangaza tukagaragaza ko tutishimira kubidufashamo ku ruhande rwa Hoya mu migendekere myiza y'iki gikorwa kigaragaza ibitekerezo byacu kuri bose hose ko twatoye mu idembe mwituze muduku. Izindi nzego imenyesheje umuyobozi w'umujyi wa Kigali, umuyobozi w'akarere ka Kicukiro, umuyobozi n'ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo, kuko twari bunyure mu karere ka Kicukiro tukanyura na Remera. Urumva Gasabo na Kicukiro biratura, twagombaga bose kubashyira mu nyandiko tuka byemeza tukabibasobanure atazabona bava Gasabo baza bakavuga ngo se dukoreye mu turere twombi, byagombaga kubagura. Murakoze kutwakira no kubyakira neza ubwo tugeze mu gusoza. Uzaba kuriye iki gikorwa cyiza mu bwisanzure no kugaragaza demokarasi kuva gitangira kugeza gisoza. Ni barafinda Sekibo Fred, umusaza ufite imyaka 250 mu bwonko ariko nkaba ndumuvuboka ku mubiri inyuma ku bwonko nkaba ndi umusaza ndayoka ndeba kure. Kuyoka ni ijambo rimaze imyaka 250 ryarakoreshwaga ryari karahanyuze yabayeho ndiba karahanyuze. Bityo rero nshyiraho inomero zanjye za telefone 0750 8 3 4 5 6 2 2 email mukamaro fbs f ni fred b ni barafinda s ni sekibo@gmail.com twitter
yugarwa@gmail.com nuko mu byukuri baruwa nandikiye umuyobozi mukuru Gasana Emmanuel yari iteye njye nkaba ndi umusaza uharanira demokarasi yihuse ingaruka byangizeho rero maze kubashyikiriza uru rwandiko hari kuri tariki esheshatu bararebye babona ijuru rirabagwiriye Kacyiru ku cyicaro gikuru cya polisi bityo rero njye barafinda sekikuwo Fred nk'indongozi y'abandi bose abaruta n'abaruta kazi n'utoroda duto tutarafata iranga muntu n'abandi bose bakeneye impinduka mu Rwanda kandi bari bayikeneye bakinayikeneye abo bose rero baravuze barafindura umuhanga uhataho ufite umuhate komeza ubaye intwari ya demokarasi turabyemeye koko ubwo batangiye no kwandika amalisiti y'abaruta n'abarudakazi mu gihugu cyose mu turere 30 tutangira kuregesitaringa kwandika abaruda bifuza kwinjira muri runda bityo rero ingaruka byangizeho ku itariki 7 barambwiye kureseshatu barambwiye ngaruke bukeye bwa Brazilini Kacyiru ngiyeyo bahita bamfata batangira kumbwira ngo uje kureba uwo ashakaga Gasana Emmanuel nk'uko twakubwiye ejo yari afite abashitsi ntiyashoboye kuboneka rero nuno mwanya tugende tukwereka hari tuboneye umwanya wo kumukwereka turagenda baramubangezayo barabanyereka bamaze kubanyereka bahita bababwira banjyane muri CID ibankoreshe investigations bavuye aho bahita banjyana na intelligence department ubwo gutyo bose bakora imirimo yabo barangije bashyira modoka y'umweru bahita banzana Kanombe ariho iwacu Nyarugunga ndababwira rero ibi byose nubwo bikora hano hepfo twari tugeze hano Inyarugunga niho umuyobozi w'umudugudu wacu ari tunyureyo noneho ababwire ko anzi nanjye mbere ku muyobozi ko banzi mutagira ngo wenda ni umuntu uraho utagira ahabarizwa baremera bafata abandi bari hariya ku nzira izamuka kuri military police hani Kanombe bajya mu kamodoka turamanukana mpaka ku muyobozi w'umudugudu wa Kindege aho ntuye baramubaza uyu mugabo uramuzi aravuga ndamuzi uyu ni umwarimu wa kwigishiriza abana yaratwigishije twese uyu ni umuntu usobanutse n'umuntu mwiza bamunyuriramo muri story zanjye mu nkuru zanjye adisi banziza barangije banjyana njye ku ruhande bashyira mu kamodoka nicara aho bavugane baravugana ibyo bavuganye n'umuyobozi w'umudugudu ariko igitangaje umuyobozi w'umudugudu bamuhaye gasopo ntabibwira umugore wanjye ntabibwira abana ntabibwire n'abaruda ahubwo abibwira inshuti zabo ko bafatanye ibyo njye mbifata nk'akarengane k'ibirehekana muri rwirengero banjyana mu murenge wa Nyarugunga hepfo banjyana no kuri polisi ya Nyarugunga hepfo n'ahe Kanombe barangije babwira polisi ngo imfungwe polisi ndabasobanura njye najyanye rupapuro njyaniye Gasana Emmanuel mukuru wa polisi tusaba uburenganzira bwo kugaragaza twe ko tutishi kwari njukuriye abatoye hoya muri Repubulika y'u Rwanda ari njye wari ukuriye aba tashigikiye ku itegeko nshinga rihindurwa muri Repubulika y'u Rwanda kuko itegeko nshinga ryatugirira umumaro abanyarwanda twariyunze igihugu cyateye imbere kuki barihindura bityo rero umupolisi abyumvise aramubwira rero nimba ari ibyo mumwe mu mujyane twe ntitwamufunga hano niko kuhita nawe arakara ahita ababaza muramuzi ariko baravuga turamuzi uyu ni barafinda ahora hano ni umuturage waha muri Nyarugunga ahita arakaranshira mu modoka y'umweru purake zirahari nazo buri kimwe cyose turagifite
bityo rero ahita anjyana ndamubaza sunjyanye arambwira katugende tuguhe urupapuro rwawe rw'uburenganzira mukore urugendo rwanyu rw'amahoro rwa politiki y'amahoro. Nuko nguko yanjyanye ngize Remera ahita ankatisha njyana Kicukiro mu nzu za imbohe z'abanyapolitiki, banshira mu kazu gatoya cyane nkubitamo icyumweru ntarya, bari muri Sekafa bose ariyo birirwa, ngura umuntu mpa amazi n'unsohora njya muri koma, baje kunkuramo basanga ndi ntagishobora no kuvuga kubera kwitwa n'inyota n'inzara n'imibereho mibi imbeho yarangagarijemo. Niko kunjyana bazana imodoka banjyana kwa Gasani Emmanuel Kacyiru, ategeka ko banshyira mu bitaro bye byiwe, bamvurira iwe mu biro byiwe, banshyiraho amaserumu n'ibindi byose. Maze kugangahuka nyuma y'igihe niko bahise bazana indi modoka banshyiramo baranjyana, bahita banjyana kwa Gacinya aho kunyura mu rugo aho naberetse ko dore hariya ni naho mu rugo, ahubwo banjyana kwa Gacinya. Nakubiseyo iminsi 120 ndi mu buzima bubi, perezida wa Ruda narahangayitse, nari umutima nafungiwe inzira iwanjye ndabibasobanura, narahohoterwa iwanjye bakaza bakantera bakankubita, n'impapuro zose nazifite nazigezeze kuri polisi banziza ukuri njye ndi umunyakuri. Nicyo cyatumye mpaguruka ndavuga ko mfite ibitekerezo byiza, nkaba ndi umuntu mwiza, nkaba naravukanye politike yanjye noneho ku rutirigongo iriho no mu isokoro no mu bworobo bw'ikirenge, kampaguruke noneho nkomeze urugendo rwa politike niyemeje. Maze gukubita iminsi 120 amanywa n'amajoro mboshe sinabiyondora, byari byinshi, rwari urugendo rwinshi. Muri make banjyanye inshuro eshanu, banshimuse inshuro eshanu maze gushimutwa, bamfungira ahantu hatandukanye. Ibyo rero naze kuzanwa nakamo n'indi modoka banaga Kicukiriya na za sonatibi yo mu nganda ku muhanda, barambwira ngo ngende tekereza umuntu maze mu nzu navu ndi mu mwijima mbosha amaboko n'amaguru ndiho amapingo ntagishobora kubona, hari mu kabwivu nibwo banaze ku muhanda ngo nkomeze, ndabona ko ntafite sitike mwamayitike nkatega ntareba uko ngera mu rugo ngo genda. Ibyo nasanze atari ibikorwa bya kimuntu byiza. Nuko umunyapolitike w'amahoro nakomeza urugendo rw'amahoro, naze n'amaguru koko ngeze sonatibe hariya, nibwo nafashe imodoka ingeza Remera muri gari, ndongera ntiratega ngere Kanombe, bankubise amaso bagize ngo ni ijuru ribagwiri, ubwo n'umugore wanjye n'abana n'abaruda n'abarudakazi, muri make n'uturuda duto tutarafatiranga mu n'abaturanyi n'abatarabaruda n'abayandi mashaka bose barumi, barebye ukuntu naje bisa narabaye umuhondo, ibyo byose nakarengane k'ibihekana, nari narabaye umuhondo. Bityo barafinda Sekikubo Fred, njye nkaba mboneyeho umwanya abantu bose bamenye ukuri ku mateka ya perezida wa Ruda, hatazagira umuntu ubabeshye, ababeshye atekinika mu gutanga kandidatire yanjye rero byari ngombwa ko nyitanga mpindure byinshi mu gihugu. Baje kongera kunjyana inshuro nababwiye ko ari eshanu, bankura iwanjye niho bamfatiye, no hafi yo kubaturanyi barahamfata, na Kicukiro sonatibe barahamfata, no mu mujyi barahashimuta. Bityo rero nakavuga barahamfata,
usanga ibyo byose ari akarengane k'ibihekane. Bafungiye inzira kumara imyaka 18. Na n'ubu ikibazo ntikirakemuka. Muraza kureba inzandiko zose zo nagiye nandikira ubuyobozi, mfite inzandiko zigera kuri 250. Nsaba nzenguruka mu buyobozi mu nzego zitandukanye ndenganwe, ariko na n'ubu sindarenganwa. Abafungiye inzira ni nabo batanze ikirego bande. Njye nkitaba sinyasiyo zirinda zigeresha, kandi mu itegeko ibari imwe ni ya kabiri bakarutsa mpaga. Nabuze iyo serivisi. Ako ni akarengane k'ibihekane. Nazize ijambo ryo kubabuza guhindura itegeko nshinga ku itariki 14 z'ukwa karindwi 2015. Uko niko natangiye kwigaragaza muri politiki, mu ruhando rwa politiki rw'igihugu, karere k'ibiyaga bigari, Afurika n'isi yose. Namaze kwishinganisha kuri ambasade zose zo ku isi, mu karere k'ibiyaga bigari, Afurika, imiryango itandukanye yose narishinganisha. Niyo mpamvu mubona n'umusaza barafinda Sejiko Fred nazanye demokarasi yihuse ikunzwe hose ku isi, kubera impamvu nziza nyinshi 200, uburyohe bw'abanyarwanda budatera diyabete, n'ikindi gitabo cy'impamvu nziza nyinshi 2000 ku rwego rwa Afurika. Ngiye guhindura ibintu byose tufatanyije n'abaruda n'abarudakazi n'abatarabaruda. Twese tuhindure ibigoye, tubihindure ibigori, tugaburira abashonje. To change the bad into the good. To change the bad into the good. Tuhindura mabi tuyahinduremo ibyiza. Tugabura abashonje. Tuhindure ikibi tukivunjemo icyiza. Ibintu byose bigoye ni bibi, ariko ibyiza bisigara ari ibyiza. Banyarwanda, banyarwandakazi, mboneyeho umwanya wo kubasaba, abato, abakuze, ibitsina byombi, muharanire ukuri kandi muharanire ibyiza gusa. Gusa nicyo twise demokarasi yihuse ifite impamvu nziza nyinshi 200. Urugendo rero nuko gwa barafinda bamaze kushimuta inshuro eshanu muri irengero, mara iminsi 120, 120, 120. Navu njya gutanga kandidatire yanjye nari mvuye nanone muri serikeri. Bari baramfungiye, baratekinika barababesha ngo nagiye indera. Indera nagiye natwaweyo n'umugore wanjye n'umuryango wanjye muri rusange, umugore abana ntibajyanyeyo, abaruda n'abaruda kazi ntibanjyanyeyo, uturuda duto tutarafatiranga muntu ntitwanjyanyeyo, ntitwatwaraburiwirengero ryanjye, inshuti zanjye ntizabimenye, abavandimwe ku ruhande rwanjye no ku ruhande rw'umudamu n'impande z'inshuti zanjye, naba narajyanywe nande w'umugezi wa neza mu kigo cy'abasazi kinde. Urumva n'ubwoba abanyapolitike bafitiye bagenzi babo. Njye kuko n'umunyapolitike w'amahoro barantinye. Niyo mpamvu byabaye nababwiye ko njye gutanga kandidatire yanjye ku mwanya w'umukandida wigenga 2017 byari lazima, byari very necessary, byari a necessity or the necessity, byari by'ingenzi, byari ngombwa muri sosiyete nyarwanda. Niyo mpamvu nababwiye ndi uburyohe, ni uburyohe budatera diyabete, ndi umusaza ukuru uharanira demokarasi yihuse, ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse. Niyo mpamvu ruda yacu tuvuga, ruda ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good many causes. Ni ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse, uharanira umuco wo gusoma no kwandika. Kwandikisha kabo utazazimira kubera kuza kw'ikoranabuhanga. Ni ikoranabuhanga turyiteho, turisigasire, turiteze imbere, tuba abamenyi n'abashakashatsi muri ryo. Twite ku bidukikije ibikomeye n'ibyoroheje. Twazanye urukiko gacaca nyarwanda ruzajya ruca imanza ku rwego rwa buri mudogodo. Tukure izo manza zose zabaga mu nkikiyo zisiragizwa abaturage. Njye namaze imyaka 18 nsiragizwa n'aya magingo sindabona serivisi. Umuntu se azajya yibona atakiri ku isi,
ubutabera zajya bubona atakiri ku isi. Bityo rero n'urukiko gacaca nyarwanda ruje gukemura impaka zose muri sosiyete mu muryango nyarwanda. Tukemurira ibibazo baba umuntu arengereye undi kubera imbibi, tugikemurira aho kuruwa aho ikibazo kiherereye. Kuri tere no gushingira bene gihugu ni kuri tere. Tukirinda ibintu byo gusesagura ma transport kugenda no kugaruka, ibi byose tubikure, ibyo nibyo bidendeza abanyarwanda mu gutera imbere, bikadindiza iterambere, ubumwe no kwimakaza amajyambere y'abana bacu ejo hazaza. Ugasanga turasesagura gusa, dusesagurira mu manza, dusesagurira mu bukwe, konsoma ni byinshi, ibidutwara amafaranga ni byinshi, ibitwinjiriza ni bike. Ngenze kubihindura, ibyinjiza bibe byinshi, ibisohora bibe bike. Kandi nibisohora dusohore kubw'impamvu y'ishoramari, apana impamvu yo kujya mu kabyiniro kwishimisha no gukoresha amasabukuru atari ngombwa, atari ngombwa. Ibyo nibyo byadendeje iterambere rya Repubulika y'u Rwanda ku bakene. Niyo mpamvu twaza tuvuga abakene n'abakire tuzamurana, nta kwimura umunyarwanda ku butaka bwe ngo kuko uri umukene cyangwa uri umukire cyangwa uri umuntu uri leta ngo umuntu mugire impunzi mu gihugu cye. Kirazira, vayo n'amafaranga yawe wubake ku butaka bw'umuturage cyabwanjye, uzamure igorofa igera ku kwezi, hanyuma imiryango ibanza hasi igibe ya nyiri butaka, iziri hejuru n'iziri muri kave zijye ziba z'uwo mushoramari. Umukire n'umukene duturane twese, dushigikirane twese, rwaratubyaye mu Rwanda rw'abanyarwanda bose. Mwimukire, wowe niwe munyarwanda ufite ubuzima gatozi. Aho niho bashingira bavuga ngo kanaka na kanaka ntagira ubwenegihugu bw'inkomoko. Iryo ni ivangura, ibyo ni byo bimenyetso by'ivangura mu banyarwanda. Twari tuzi ko twabiciriye, byahise bivaho. Ibyo byose rero perezida wa Rwanda ndaje mbirangize, njye nk'umusaza wabonaboniye, kandi wabonaboniye niwe wabonye, utarabonabona ntabwo ubona, kandi ijisho ry'umusaza ahirabura niho habona. Muzabaze icyatumye ryirabura kandi yaravutse ijisho ryari umweru ukagira ngo ni amata y'i Rwanda. Cyaryirabuze, cyarihindanyije, cyari iki? Ni akarengane k'ibihekane. Bityo rero ngenze gukuraho akarengane ako ariko kose mu banyarwanda. Nabagana u Rwanda n'inshuti zacu z'abanyarwanda, abanyafurika, East Africa utayikati na n'isi yose, niyo mpamvu twazanye demokarasi yihuse ishingiye ku mpamvu nziza nyinshi 200. U Rwanda turugira umurwa mukuru wa Afurika, nono Afurika kubw'impamvu nziza nyinshi 200, Afurika yose izatera imbere, izabe nta mipaka ifitemo hagati muri umunyafurika ajya atura hashaka. Izaba ari demokarasi yihuse, amajyambere yihuse, ubumwe bw'abanyafurika bwihuse, nta mipaka irimo. Imipaka yashinzwe mu 1884 na ba mukerarugendo bigenderaga mu mvugo y'abasaza bakoroni, barigendeye Afurika tubona ubwigenge. Kuki tugifite amagereza muri Afurika kandi atari inganzo y'abanyafurika, yari iy'abakoroni baragiye? Kuki tutasenya amagereza? Kuki mutasenye mwe banyapolitike? Kuki mutasenya ayo magereza? Ahari gereza muhubake ibitaro, muvure abanyarwanda abanyafurika, muhubake ishuri, mwigishe abanyarwanda abanyafurika bajiju, muhubake ibikorwa remezo. Njye ndaje mpindura ibigoye, mbihindure ibigori, tugaburira abashoje. Bityo rero gereza nzazisenya, mpubaka amashuri, amavuriro n'amasoko n'ibindi bikorwa remezo. Murakoze cyane kubw'iyo mpamvu ndi perezida wa Ruda mu Rwanda hose, nkaba fondateri wa Ruda, nkaba n'umunyamategeko wa Ruda imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga. Nshinzwe guhuza Ruda n'Abaruda n'Abarudakazi n'uturuda duto tutarafata irangamuntu wherever they are, aho baba ahariho hose, ni n'abandi b'inshuti z'Abaruda
bazigana iby'abaruda n'andi mashaka yose ndayahamagarira aze yinjire muri ruda. Abakiri bato barambiye batakare muri ruda, abo bose andi mashaka yose n'Afurika yose zaza muri ruda. Niyo mpamvu mubona ku idarapo ry'abaruda ari umubumbe, ari umubumbe. Bityo rero n'isi yose ruda niy'abantu bose, ni umubumbe wose. So ruda ni uburyohe, ruda ni ubukombe. Wayisanga kuri wasakinga ugashyiramo ruda kuri network byose bikaza, kuri Facebook ushyiramo ruda bikaza, Google Plus ushyiramo ruda bikaza, kuri Twitter ushyiramo ruda bikaza. Washyiramo barafinda kuri Facebook biraza, washyira muri Google Plus biraza, no kuri Twitter biraza, Instagram n'ahandi hose ku nkoranyambaga. Ruda iri kuri satellite. Ruda ni ubuyobozi bw'akataraboneka. Isi yungutse, Afurika mushoje muhishimu, u Rwanda murakahorana mata ku ruhimbi, muzabyina demokarasi yihuse, ndabarahira. Iyi ni ruda, uburyohe n'ubukombe bwawe. Ndi perezida wa ruda fondateri nk'uko nabisobanuye hari haruguru. Murakoze mwese banyarwanda, banyarwandakazi, ku bw'iyo mpamvu yo kuntega amatwi aho muherereze hose. Mboneyeho umwanya mbasezeraho kandi mbabwira ko ruda ifite minisiteri 200 ku rwego rwa Afurika yose, ariko none u Rwanda ruzaba ari rwo murwa mukuru wa Afurika. Turimo turaza. I am in the corner just coming. It is just a matter of time. Ni igihe cyonyine gisigaye. Murakoze cyane ku bw'iyo ngingo. Amahoro masa masa masa. Ruda's ministries, 200 ministries of Ruda. Ministeri 200 za Ruda. 200 ministries of Ruda. The peaceful political party headed by Barafinda Sejupo Fred, legal representative and founder. Ministeri ya mbere izajya iyoborwa n'umuyobozi witwa gutyo. The first minute, okay, the ministry leaders are as follow. 1. Democracy Conservancy leader. Nature Conservancy leader. Food Security Conservancy leader. Water Security Conservancy leader. Electricity Security Conservancy leader. Human Rights Security Conservancy leader. Network Security Conservancy leader. Both formal and informal education conservancy leader in Rwanda. Natural Rwandan Cultural Security Conservancy leader. Child Security Conservancy leader. Agriculture Conservancy leader. Diplomacy Conservancy leader, Unity Conservancy leader, Reconciliation Conservancy leader, Tamaka Lord Conservancy leader, Maram Road Conservancy leader, Wisdom Conservancy leader, Human Knowledge Conservancy leader, Communication Network Conservancy leader, or Conservative leader, High Science and High Technology Conservancy leader, Peacemakers Conservancy leader, Airspace Conservancy leader, Highway Conservancy leader, Railway Line Conservancy leader,
high yielding conservancy leader. Education and educated ones conservancy leader. Non-educated ones conservancy leader. Retired human resource conservancy leader. Citizen total rights on natural land conservancy leader. True and correct justice conservancy leader. Lost and found conservancy leader instead. Rainwater conservancy economic leader. National currency conservancy leader. Discovery resource conservancy leader. Technicalities conservancy leader. Transportation conservancy leader. Mining conservancy leader. Positive ideological conservancy leader. Farm projects conservancy leader. Plant projects conservancy leader. Factory projects conservancy leader. Industry projects conservancy leader. Stony roads conservancy leader. Aged people conservancy leader. Agro-based conservancy leader. Driving conservancy leader in Rwanda. Primary production conservancy leader. Secondary production conservancy leader. Tertiary production conservancy leader. Export conservancy leader. Hygiene care conservancy leader. Examiner of root cause of poverty in Rwanda conservancy leader and East Africa and the entire Africa. Local causes of poverty examiner conservancy leader. National causes of poverty examiner leader. Continental causes of poverty examiner in Rwanda, East Africa, and Africa in general. Regional causes of poverty examiner. All these ministries, just to mention a few, but there are 200 good many ministries which will make Africa to boost economically through economic growth to the poor citizens, leading them to the economic development. Economic growth, the increase in quantities only, but economic development, the increase or rapid increase in quantities and qualities, hence high production and readiness for market or markets, internal and external markets. High export is the expected. Low importation in Africa shall be the top gear expectation is of all Africans, but basing here in the capital city of Africa, so-called Rwanda. Therefore, abayobozi mwese abaruda n'abarudakazi n'abana b'abaruda mwese mwitabire kwiga, kuko kwiga ni kwiga. Kwiga ni kwigana koko. Inyoni nkuru itoze ntoya kuguruka, mwabakuru mutoze abakiri bato kwiga. Bigane ibyo bizabagirira umumaro, bazayoboriza ministeri, namwe mugiye kuziyobora. Tugiye gushinga Leta Zunze Ubumwe za Afurika kabiri, USA 2, United States of Africa 2, with the quickest democracy, democracy yihuse of 200 good many causes for Rwanda as the African capital, and 2,000 good many causes for the entire Africa of ours, Africa yote.
yose zabifite impamvu ziza nyinshi magana abiri zizayiteza imbere ku muvuduko ubumwe n'iterambere amajyambere kuri bose kandi kwiga bigane ibizima batigane bibi ibyo hafi n'ibyakure babyirinde gutekinika kirazira kizabe ari ikizira mu Rwanda ari umurwa mukuru wa Afurika na Afurika muri rusange gutekinika abaturage mushyira agapira hasi iyo ni imikorere ya gikoronize aho umuntu akoroneza abagenzi bakabatekinika ababesha babeshera gereza tuzazikuraho kuko n'ibyo nizo agency zo guhembera ibyo binyoma byose nidukuraho gereza abo bafunga ntituzabafunga n'abari muri gereza tuzabafungura batanu bose tuzashyiraho insimbura gifungo njye perezida wa Ruda ndazi ndabibabwiye kandi abaruda n'abarudakazi muharanire ibyo abakuze mwese ibitsina byombi abakiri bato ibikwere mwese muharanire demokarasi yihuse imana izazifatire kuri urwo ruzitiro itwihembere mu gihe abandi bose barinaniwe bahugiraga mu gutekinika bavuga ngo wowe uri umwanzi w'igihugu bagira imashini mupima ninde wanga igihugu cye ninde ugikunda gusumbya uwundi se ubu ugikunda gusumbya uwundi yapimwe n'iyihe mashini niyihe mashini asuzumanisha mu bagenzi be ko batagikunda cyangwa ngo ntabwo ari abenegihugu ngo ntibafite ubwenegihugu bw'umuntu ayo yose ni amayeri y'amatekinikano cyangwa amayeri yo gutekinika abantu mwitonde cyane mwitondere amayeri yo gutekinika ni igisasu kabutindi ni kirimbuzi bisa nk'ibivuga ngo uwo muntu si umunyarwanda no gupfa arabikwiye cyangwa kugirirwa nabi arabikwiye nta gatangaza rero iyo tubonye turi mu bibazo duhora mu bibazo kumbe harimo ivangura iryo vangura barifite muri hanagura barisigaranye riveho kuko you will not escape justice ntimuzacika ubutabera mwitware neza namwe ubutabera buzabagirira umumaro twe ntituzafunga abantu tuzabashyiraho insimbura gifungo muzakora kuva mu gatondo mugere saa sita mutahe muzanye mwiteze imbere n'ingo zanyu buri munsi mutonde pe kumara igihe cy'igifungo mwakacyo cy'igihano mwahawe iyi izaba ari insimbura gifungo mwubake imihanda igerekeranye itanu kuva tondo kujya saa sita saa sita mujye iwanyu abajya kwiga mujye kwiga abakora indi mirimo mujye gukora abanyeshuri muziga amashuri abanza ku buntu ayisumbuye ku buntu kaminuza mugabanyirizwe mwese mwige none abakozi ba leta umwe azajya akora kuva mu gatondo ageze saa sita atahe undi atangire saa saba nawe ageze saa kumi n'ebyiri atahe undi atangire saa moya nimugoroba ageze saa sita za nijoro atahe undi atangire saa saba ageze mu gatondo akeshe bityo rero uwahembwaga cyangwa uhembwa miliyoni enye ubu ngubu izo enye tuzazigabanyamo abantu bane twongerere imirimo mu banyarwanda tugabanye ubushomeri ifaranga ry'igihugu igere muri bose kuri bose hapana kuri bamwe bityo rero ifaranga ry'igihugu rizongera rigira agaciro k'akataraboneka ibeneri igiye guhabwa uburyohe na perezida wa Ruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafatira tuzanye icyo bita akakiriya ikosora tuzanye ikosora ifaranga ry'igihugu rigiye kugira agaciro uburyo bw'umwihariko murakoze cyane izo minisiteri zizite ku ifaranga ry'igihugu mu buryo budasanzwe
nubwo bari baramfungiyeze iyo foto kuko hari hameze bamaze kuhafunga imyaka 18 kubera kubuza abagabo kudahindura itegeko nshinga ishaka rundi ryazo kuba ubukome kudahindura itegeko nshinga n'ibindi bibazo n'ibyaha bankoreraga hano aho ntumiye akarengane k'ibihekane nahuraga nako nari nizeye ko itegeko nshinga rizandenganura ariko bamaze gufata icyemezo cyo kurihindura namenye ko ngiye kuhera mu karengane k'ibihekane bityo rero ku itariki 14 z'ukwa karindwi 2015 bityo rero njye barafinda se cyo Fred umunyapolitiki w'amahoro w'i Kanombe iyi nganzo ya politike nayitangije nk'intubiri ya demokarasi yihuse irengera itegeko nshinga twari dufite twitoreye muri Repubulika y'u Rwanda ku itariki 14 z'ukwa karindwi n'abagiriye inama yo kudahindura itegeko nshinga bitwaje ingingo y'ijana n'imwe muri 2015 hari nimugoroba ababesha ko ntagira irangamuntu ngiye ndayifite kandi ugira irangamuntu abari umunyarwanda n'ikarita y'itora byose ndabifite bityo rero kubw'iyo ngingo yo kudahindura itegeko nshinga nandikiye ubuyobozi nandikiye umuyobozi mukuru wa polisi Gasana Emmanuel kuko nge ari gushinzwe umutekano w'abantu n'ibintu mu gihugu hose cya Repubulika y'u Rwanda niho nashingiye rero mvuga kamwandikire batavuga ko ngamije wenda guhungabanya umutekano batazabifata ukundi cyangwa ngo hari umukoresha ibyo bantu bamenyereye gutekinika nge sintekinika sintekinikwa nge ndumunyapolitike nyawe w'umwimerere w'igifute w'umunyarwanda politike yanjye ni nyarwanda kandi ni nyakuri dushingiye kukuri namwandikiye nsaba uburenganzira ibaruwa muri rusange yavugaga ibi barafinda andi barafindarization plus barafindarists bivuga barafinda n'imitekerereze ye n'imikorere ye n'imigenzereze ye aricyo twista barafindarization mu buryo bwiza bwa kijyambere muri demokarasi yihuse tuharanira ibyiza ku Rwanda n'abanyarwanda bacu barafindarists n'abashigikiye ibitekerezo bya barafinda ubwo n'abafana ba barafinda n'abaze kuba abanyamuryango dushinga ruda ishaka rya politike rifite impamvu nziza nyinshi 200 ruda rigizwe n'inyuguti 5 ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good men causes. Ariko noneho hano maze kwandika nanditse nkomeza mvuga umusaza w'imyaka 250 mu bwonko ari kurebeye inyuma nkaba ndi umuvuboka urebeye inyuma ubona ndi umuvuboka ari kurebeye imbere mu bwonko mfite imyaka 250 mu bwonko nyine ntekereza cyane byimbitse ni naho nashingiye kuri iyo nganzo ya politike ya yo guhindura imyumvire nari nsanganywe mfata inshingano zo kwandika igitabo cya politike ruda gifite impamvu nziza nyinshi 200 ubwo umunyapolitike w'amahoro abaravutse barafinda sechpo Fred umusaza w'ukuri umusaza uharanira demokarasi yihuse mu Rwanda bityo rero nimba iyo demokarasi tuyiharaniye turi abanyapolitike beza bivukiye bashasha nakomeze nandika
nyakubawa muyobozi mukuru wa polisi y'igihugu cy'u Rwanda ubwo ntangomeza mvuga umujyi wa Kigali akarere ka Kicukiro umurenge wa Nyarugunga akagari ka Kamashashi umudugudu wa Kindege tariki yo kuwa esheshatu z'ukwa mbere 2016 binyuzizwe muri American Embassy muri ambasade y'Abanyamerika nabahaye kopi East African Community mbaha kopi urwandiko noneho biba ngombwa ko rujyanwa kwa Gasana Emmanuel umukuru wa polisi y'igihugu cy'u Rwanda aha kwara kivivuye tucyita dossier gusaba uburenganzira twishimire oya FBS bisobanura Fred barafinda search for Fred kuko nige wari ndongozi washinze naruda aha agako ni 001 ubwo niyo ntangiriro ya politiki agako ni Kigi ubwo ni Kigali Rwanda agako ni 2015 cons oya cons bivuga constitution oya ubwo ni ukutayihindura ntibayikoreho nababuzaga kudahindura itegeko nshinga bitwaje ingingo y'ijana n'imwe inyandiko ikomeza ivuga tumaze kumva no kubona hamwe no gusasengura yego na hoya zateguwe na komisiyo y'igihugu y'amatora twishimiye ko yateguwe neza kandi byihuse mwihitamo mwitegeko nshinga yayobora igihugu cyacu cy'u Rwanda kuva 2015 impamvu gusaba uburenganzira bwo kwishimira oya yacu mu mahoro ubu uburenganzira dusaba polisi nkuru y'igihugu nubwo gukora urugendo rwo kuva Nyarugunga Kicukiro tunyure Remera muri Gasabo Muhima tutungukire Nyarugenge maze tugaragaze igitekerezo shingiro cyacu cyahoya mwitora y'itegeko nshinga yo yuwa 2015 ku itariki 10 mu kwezi kwa 12 ku itariki 18 ryo ku munsi wa gatanu tunaboneyeho umwanya wo gushimira abanyarwanda bose